Ni igitambo gitoza tugiha abakurambere. Abakurambere baracyakiye, dushakiranye ubwuzu, ubwuzu n'urugwiro. Ha! Ra! Ha! Abakurambere cyatanu bacakiye. Nimara kubona ubutunzi sha sinzi. Tujye turahinga ibiribwa n'inyoni, nitujya turagira ibyo dukoze byose bijye biraribwa n'inyoni. Ubu twakoze ku kigo komanda. Mbese papa, reka nkubaze, ko muhingaga kandi ukaba uri kubona ko amashuri gageze kure, nkaba maze icyumweru nicaye mu rugo nabuze na minerval, bizagenda bite? Reka tuje gushaka ubutunzi turebe ko twabubona. Mbere nagiraga nkagira nkahiga bikera, none sinzi umuntu wanyabuye, sinzi uwanyabuye. Mbese utekereza ko birakemuka? Ubwo munsi biraraba bikemutse. Uriya muntu bandangiyeho arabikemura cyane. Wowe amashuri gawe uragakomeza wige. Nagiraga hanca nkigurira agapantaro, none ubu ngubu imyenda zisigaye zarancikiyeho aha. Reka tugende turebe ko birakunda, tujye kureba uwo muntu baturangiye. Bya bintu bikoraga umuntu wahanangiye ura ntiyambeshera anabinguye. Nakubesha se yaba ari kukubesha murangana? Sha, nimara kubona ubutunzi sha, ibintu byose ndahita mbishyira ku murongo. Uwo mu mudugudu ntawe uzongera kumvugaho. Nibidakora nzagukura amatwi tugende. Uzibeshye. Tuzabibona. Ushaka iki? Ikintu si gisa nk'inkara yo mu maseke, nyagasani, ikintu tubandangiyeho. Ubwizwa n'iki? Mumaze mwatambuka, ariko nakinyitereye n'ubwoba. Ikigabo gikinyaga n'ibitenge niko sha, uri umugore nari wowe ndikubwira. Urukana abakurambere ni ukubera iki? Ngo gwiki? Ushaka gupfa? Ngo? Ushaka gupfa? Nishwa n'iki? Ushaka gupfa? Nishwa n'iki? Ati nyenyenyenyenye. Iki kintu nicyo baturangiyeho. Ukwizwa n'iki? Aha, reka ndebe niba ibyo bambwiye biracamo. Reka hano hantu hari ubwoba. Ntabwo. Inzu siyo ntiyanampirima nyinjire. Wa mugabo wa mbere, wa mugabo we. Ni amahoro. Umva, amahoro sigaye. Wa mugabo wa, aha hantu twaje, aha hantu hameze guca ndi kubona hateye ubwoba. Ndi kubona ari n'umukambwe mugenzi wanjye. Uru runtu si rumeze gutya, ehe. Aya, mwinjire mwicare. Ego mana. Ahubwo muvuge gahoro. Ehe. Ma. Tugende twicare da. Ma, ni mu muvumo. Kumva nigiriye ubwoba. Ushyira amarembo. Ngo ni Amarembo. Ngo ni nicare. Ni mu marembo majyaruguru. Ngo gwiki? Ni mu marembo. Bagezwa n'iki? Ibyo si niba kiri kudutera. Umva ibintu turi kudukora umva, reka tukubwire neza. Uravuga mu mazi neza. Wa mugabo we, ni kikizibi kutugenza cyeko kuba kimeze Nagezwa gutya. n'iki? Nasi nagezwa n'iki mbere nuko ngezwa n'iki naje ngo ntere amazi. Aka ntabwo ari amazi. Ni ibiki se? Aka ntabwo ari amazi. Ni ibiki se none? Aka ntabwo ari amazi. Gushaka ni bazima koko. Iki se kandi? Mu gutuma gushobanya umukuru no kumushunguranya no kubera iki? Kusi urandura. Nagezwa n'iki? Ngo Nagezwa n'iki? cyaba ndi kubona ibintu bidasanzwe. Nagezwa n'iki? Undi umuntu yambwiye ngo hano mutangaga ubutunzi. Nibyo, ntakubesha. None bisaba iki kugira ngo nzabone ubutunzi? Bisaba iki? Namaze nkamuriza ahangaha, ihumuriza aha. Iri kote sindi kubona rimeze nk'iryanjye ra. Ihumuriza, ihumuriza aha. Ubu se ntabwo naryambara, buretse nambara. Umukuru arimo umukurambere atamenya icyo gushaka. Ihumuriza aha, ihumurize. Sirimeze nk'irira kongo kiri kunuka. Heza n'uyu, heza n'uyu, ihumurizeho. Hajya ubu nta nacambara. Muhereze, muhereze. Atwumva icyo kintu. Kiri kunuka nk'amazi. Hereza n'uwo, ariko hereza n'uwo. Nyumvira, nyumvira. Nimutashye mpereze umukobwa wanjye, akira ibintu byawe. Aho shamba buriya mushaka kuvana umwapfuye, ushaka kuvana umwapfuye. Ngo? Ushaka kuvana umwapfuye. Inde se? Ushaka kuvana umwapfuye sha. Njye ntabwo narenza amavi. Anda hano. Wa mugabo we, Anda hano. ibiri kukugenza. Anda hano, Ubundi tega intoki. kugenda. Hano murashaka iki? Twebwe rero kera, wa mugabo we, kera nari ndi umukire ngiranya, ubwo niho sinzi ukuntu bangize. Umwana yarigaga ageze hajya ngo babyitaga ngo iki hajya ngo niba ari muri niba ari muri kamerengura ngo ni hajya ni hehe? Muri kaminuza. Ngo ni muri iyi ngo ni muri kamineza. Nuko ubutunzi niho bwaragiye he? Nari mfite amatungo, nari mfite imirima, nari mfite byose, bikaja biragenda, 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 birashira. None umwana ntagaciga, amashuri yarayaretse. Yewe reba, nambaraga ikoti rizima, none dore ukuntu byacikiyeho. None ndagira ngo nyine niba ubutunzi bwaboneka ungirire, ariko nkize mu mudugudu sha, naje ndakubita n'umuntu nkamwica. Ibyo gusa, ibyo gusa? Nibyo. Ibyo gusa? Ariko nizere ko urabinkorera bigacamo. Ibyo nabikora rero kugira ngo abantu kugira ngo maze n'abatsirika batsirike, urumva? Kugira amaze n'abatsirika. Ubwo ni ukugira ute? Kubatsirika batazongera kumenyera. Kubakubita? Kubatsirika, nkabazirika burundu. Nkabazirika. Kubashyiramo imigozi? Nkabazirika. Kubazirika? Nkabazirika kugira ngo mbatsirike burundu burundu bakugendagaho. Ataba ariko ugiye kuzirika. Bakugendagaho kugira ngo rero kugira ngo ubanze kubona ubone ubutunzi. Nasi baragenda aho ndi umuhanda. Kugira ngo ubone ubutunzi ni kumanza mbere kunamutse kugira ngo umukurambere abashe kubabona neza icyo mukeneye, urumva? Ngiye kubasigira ku ntoki, ubundi bwo munsi ya guca kuvuga ati: "Umukurambere, duha umutungo, duha umutungo." Akamaro kuvuga tega abari kuvuga. Nkamire. Isiga mu ntoki. Ibi bintu ko ariko na Mukaraga mu ntoki ati: "Umukurambere, duha umutungo, duha umutungo." Mubivuge. Si ibintu ni ibi. Bikore.